Nzanje no kwitaba telefone nkurikira. Nese nimba izi telefone ugiye kwita kuki utarumbwiye? Nakuse nawe urakabya. Umunje nanakubwira ko ngiye kwitaba telefone. Nese we yumbwiye ati ngiye kwitaba telefone se kubyumva. Okay ngiye kwitaba telefone. Ahubwo hari ibintu ugiyemo naza aho. Reka nitaba telefone y'akazi ndanga. Ngaho ihuta wavuga. Alo. Bitte sen. Bitte. Amakuru. Abana baraho. Kamaze kuba gasore ejo ndi nahoze mvugana na Innocent ambwira ko kamaze kuba gasore azakabyara muri baptiste. Nonse madame. Aho bimeze bite? Ibyo ibitoki byanje nanabwiye nuze gakwande ngafatemo igitoki kimwe yarabikubwiye. Oya naho ndi mugore nashaka icyo abana babireza nabo abana babiri muri abatsina bango Kigali bagira ngo nagabahaye. Oya naho ndi mugore. Aba ni amagambo abantu baba barimo muri iki Kigali twagishakiramo n'umugore. Wowe mugore bazahita nsaba nawe uzambwira na muramu wanjye ko azahita nsaba n'umugore. Abagore basigaye karashika za Kigali wazo barongora bikavamo. Mujyi wa niyo natashika amasifenda. Ubwira abana ntacyo ko ngomba kubasura ejo bundi. Ajya wane ndamuzanira inkweto. Ubu ndakibuka n'amabara yanjye. Sawa. Cyangwa uzi ko ibintu byose wari urimo kuvuga uzi ko ngo wihishe rero wari usona kureba. None usigaye unyumviriza. Mwumviriza iki se ko ndi kwitambukira nabyumva ariko ndi nayo rw'impamvu kaya n'akazi kaguhamagaye n'akazi. Yewe uri muri ngo karashika hano karashika y'ibi. Ibyo ngubwira nyine ko ntashaka zimwe karashika. Ariko mananje hari umwana dufite inkweto tugiye kugura mizanjye. Urandeba iki? Winsekera. Wansekeye buryo. Mwumva iki? Ndashaka tujyana ahantu tujyana se mama ndi umugore wawe. Tonde. Nitonde kiza. Tujara akayaga tukabiganira. Niba ariko ese undi ahantu ushaka ko tujya ni hehe? Ni hehe ushaka kunjyana? Hasi ahantu ntabwo twahavuganira. Nimera tugende. Ikibazo ugasanga ukiri umugore wawe ngo ndangize none ube wishimye. Akuruske wumvirana mpasi mbine. Ako ndumvirana iki uya matwe nabo numva. Asuna gwise mu bakobwa bose ndavuga reka umbere umugore. Wamwisemo muri karashika zose. Numvaga. Nabwiraga umuntu ko karashika zindi ntazemera. Okay nakibazo nazemeye. Akwiruze. Ako utindi kugenda n'amagara. Ndakaza. Ako mwatari kubone. Ejo nsetse. Ako nsetse. Nuko wandakaje ndeka. Tusaka. Winsekesha ndaseka mu kanya. Kaya batuma nk'ikirigi. Oya ni igiti. Useka rero. Ndaseka. Nashaka kubaza. Kuki utagize? Aho ndakubona. Ubu nahani heza reka tubiganire birangire bive mu nzira. Je mfata umwanzo cyane aho ufata umwanzo. Yego nakakwizeye ariko si ibintu bavuze numva noneho. None ukanambeshya ngo ugiye kwitaba phone ngo nakazi kaguhamagaye kandi ngiye mbyiyumvira. Akose ufite ikihe kibazo? Ufite ako nayo gishyira mu gace. Ubu se rero usanze ndi kuvugana n'undi mugabo kuri iyi. Ni wabigira ikibazo? Navuganye n'umuntu. None wabigize iyo mbwiza ukuri ati ngiye kuvugana n'umuntu n'uyu. Basi se niyo unambwira uti uyu muntu ni umugabo wabinsabye ngo nitwe nk'aho ari umugabo we byibura wasanga ari nako biri. Simba nabyemeye.
none wowe gahunda ufite ni uko nyumviriza gusa ni munyumviriza tukibana turi guteretana nje nari ndi kwitambukira nase nikureka kugenda wajyaga esiko nawe ngusize mu rugo ako samara niba wanzirikira munzi ndakubaza mu cyayi pangura hasi ako sisi nanamenyana n'abarimo noneho kujya ushaka tu ni nyine ikibigaragara gute wambuza gusohoka umva kandi ako singaje nsohoka nawe ngo nkurikire nkaho wajya ndi umwana cyangwa ndi igisana okay nta kibazo ndenze iki ibibazo byarangiye sibyo yego basi none kubwe nawe mbabarira ako nawe ntuzongera kunyumviriza ntabwo nzongera byarangiye ariko se shari reka tuganire noneho nturakare basi nukuganira gusa sibyo uriya mugore numvisha ufite n'abana biki kuri se urakara kandi ako biratangaje jewe nanzi ko warubuze ngo nkubabarire byarangiye nanzi ko icyo kintu utongera kukigarura ubwiye ko ari ukuganira umugore ndamufite afite umugore mu cyaro n'abana nasi ko kitari warabimbwiye nasi ikibazo nuko mfite umugore cyari kibazo reba ngesa ngewe ndakurongora mu gutunga bari by'urere ariko ikibazo wabinganiriza nkabyumva byibura okay niyo mpamvu nayo nakuzanye hano hantu hatuje ngo mbikubwire bivuga ngo nibyo numvishe yari ukuri okay shiri byari ukuri kanyumvira watumye nsaba imbabazi ngo ndi mu makosa kandi ari we wambeshye none ubwo njye ndiki cyawe niba ufite umugore n'umwana noneho nawe uri umugore ubwo se nihe ntego ufiteho nihe tuzajyana ufite umugore uguhangayikishije n'umwana ntabwo bampangayikishije ari we ushaka kuvuga ibintu uko bitari nawe uri uwawe bamubwirije kuba mfite umugore bivuze ko nagomba ko umugore wanjye niba turyamanye sikata yewe sinijoro icumi nibyo nanjye nyine bituma nakureka nese ubu ni uko nyine mba nabyihanganiye pe ariko ni uko utabingiye mbere noneho ndabikubwira nemerera urebe urukundo rwanjye ubu se nunsibuga uri yarashaje ariko mu bwaranze i Kigali reka umwana mu cyaro ngo mugereje kuryamana ngana ukabishaka kandi mari sibyo usanga ubwira yemerera ngo ugire umugore wa kabiri ngiye kuba mari ndahari ku bwawe pe ariko ntukambeshye sibyo umbeshye jya umbwizwa akantu kandi ko biri kugenda ku murongo kuko nanjye byose ndakubwira nari naguhisha ari ikintu nari naguhisha ubuse ejo ko yagiye nagiye muri anniversaire warambwiye ntabwo nari nabikubwiye se anniversaire irangira saa yine z'ijoro ni iyahe asirangira saa yine ko nyine bari bari mu kirori nari kubatamo nkataha ariko nanone ariko si buriya ibi nibyo bituma ufatirana bimwe ariko nako ndabyibutse nta kintu nyipanga nawe mu buzima bwanjye uvemo birangire nanjye mvemo ubwawe ucukore nanjye ncukange sibyo ariko buriya waruzi n'ikindi njye ntabwo twashobora kubana ngo nkomezanye nawe ufite umugore n'umwana kweri njye ndacyari umukobwa ufite umugore n'umwana nkomezanye nawe neva ntabwo bishoboka mvira mu buzima nanjye mve mu bwawe uca ntace hano tuzahura ikindi gihe sibyo urambwira iki kuba nta kintu ngiye gupanga nawe n'ibyo mbwira byose ibintu by'uko dukunda mu byibagiro ushatse kuvuga ngo biri guca aha bitunguka hirya ahubwo se ho birahagera mbaza uti ho biri kuhagera tukimenyana iyo tumbwiye ati twita umugore n'umwana nkagukunda mbizi ko bafite ariko se ubu ntiwazajya n'undi wa kabiri njye ukanjye wa gatatu nawe utarabimbwiye shero ushaka kumva shero ndabizoga mbere kumva ariko reka nkubwire ese nagufite n'abafite nese nagufite Ketia mbwiza ukuri mfite umugore ndabyemera n'abana kunyemerera please nawe wite
atari we tugomba gusezerana nkagusaba nkagukora basi waretse kundeba gutya Please se irakora igikomere uneye cyo kuba namaze umwaka nkundana nawe turyamana nkukura buri kimwe cyose ukeneye ariko ukarenzaho ukambeshya ko nta n'isoni ugira none se unemereye icyaha none ngo please aho unemereye icyaha aho ucyemeye se ndabwirwa n'iki kutazanca inyuma ngo ujye gushaka n'undi mugore ko wamenyereye abagore nakuze nzaba mbashaka icyo hano utampagije ngizo reba hano ngo utambeye aramumisha umugore wamumisha umugore wawe n'umwana ni nako wamisha abo bakiri ibintu byumvikana ariko nanjye nase bikuza kujya kwitabuka nyine umuntu umwe imifwa n'umwe umwe ashobora gukingurira abandi na zero ndakumva none umwanzuro wawe umwanzuro uzawumenya nanjye n'igihe umutekereza ko uramenya umutekano sibyo ni iki ntagukoreye mu buzima bwanjye mu buzima bwancogose ni iki ntagukoreye gituma ufata umwanzuro nk'uwo wo kumbabaza please ariko nanjye mu buzima bwanjye ntacyo naguhaye washakaga cyose ariko ntiwambwije ukuri ubu se nari n'ibindi byinshi wamishe utashaka ko menya okay ngaguhera uwo mbwiza bwa buri kantu kose ukuri nakubwiye uhere hasi ugeze hejuru okay ndumva turi mu ihanga cyo gushaka kumva warakaye ndabizerega n'ubundi ufite abagabo benshi n'ubundi bari kugutera ibyo ngibyo tu ariko Keti ndeba amaso ukuri nakubwiza bitekereze numva ko ndi uw'ingenzi mu buzima bwawe uranywa numva ntari uw'ingenzi mu buzima bwawe wishakira abandi tu erega n'ubundi niyo ntakubara cyangwa ntagize ntabwo bikora ko nawe nta cyizere mfitiye n'abo bagabo uvuze ubakuye nese ni iki kiri kugutuma nyine uvuga amagambo yose uzi ko dukundana njye nese nabigaho mbere noneho nzakubwira umwanzuro